Nge nimvuka muri aka karere twicayemo ka Musanze mu murenge witwa mu murenge wa Muko ariko amashuri abanza na nahigi ahantu atari kure cyane ahantu yitwa ku shuri yitwa Nyamagumba ndarangiza ntangira amashuri yisumbuye ku groupe scolaire yo ku Musanze nza kuyarangiriza hirya uhitwa Pikira ariko yeye mparangiza mu mwaka w'99 hitwaga GSK niyo yakoreragamo groupe scolaire Kigombe nza gukomereza muri kaminuza Butare ndetse nza no gukomeza igiciro bikurikiyeho mu gihugu cya Norvège muri kaminuza mu gihe witwa Bergen ngo nkaba narize cyane ijyanye n'amateka ariko Musanze muri rusange n'amajyaruguru muri rusange nabo bamaye igihe kinini kuburyo na ahantu nzi na ahantu nkomoka nk'uko mbibabwiye ku buryo nabyo mu bintu nizera ko bizamfasha mu kurushaho gufasha intara yacu nziza y'amajyaruguru gutera imbere. Ibintu byo kumenya kuri guverineri mushya nkunda gusoma nkasoma ibitabo by'ingeri zose ari iby'ubisanzwe by'ubushakashatsi ariko nivuga ku mateka muri rusange ndetse na Roma yenda zinovozi nazo ndasoma iyo mbonye umwanya ndabikunda nkunda siporo cyane. Mu bushakashatsi nakunze kwandika cyane ku mateka kuko ni nabyo nakozeho cyane ku mateka ari amateka ya mbere yuko ibyo bita arkeoloji nabyo nakoze ubushakashatsi cyane ariko iyo uje ku mateka y'u Rwanda hari abatubereye icyitegererezo mu gutangira kwandika no gukurikirana amateka y'u Rwanda bakaduha uburyo bwiza bwo kuyandika bitanditswe n'abazungu ko bandikaga bishakiye nka Padiri Muzungu aherutse kwitaba Imana ariko ari mu banditsi nakundaga cyane kubera ingufu yabishyiragamo ukabona ko afite ubushake no mu myaka ye mikuru yakomeje kwandika atuma tumenya amateka y'igihugu cyacu. Profesori Kanimba Misago yahoze ayobora n'ikigo cy'ingoro z'umurage w'u Rwanda yamaze igihe kinini ari we mwarikeologe dufite mu gihugu wenyine ari mu bantu banyesipiye bananhera ishema na kuraje yo kuba nakwiga arkeoloji nawe inyandiko zivuga ku mateka y'uko u Rwanda rwatuwe n'uko u Rwanda rwari rumeze na mbere y'uko hitwa u Rwanda biri muntu mu nyandiko zamfashije cyane. Ubundi football yo no kuyireba iyo bijemo football ikipe ya Musanze nk'umuntu hano nakuze nkurikirana football ya hano ni ikipe nakurikiranye cyane bigera igihe hakazamo ibibazo hakazamo gushwana mu bakinnyi no mu bayobozi tugacika intege nk'abafana ariko ubu aho igeze ni ikipe nziza rwose twishimiye. Hari igihe nigeze gukunda ikipe ya Mukura ndi Butare nkorera Butare Mukura nayo kuko ni ikipe yari inyegereye cyane nayo twarabanye ariko iyo birenze ari kureba kuri televiziyo ikipe mu Butaliyani yitwa Mirase niyo kipe yanjye nayo ndayifana cyane ariko n'ibindi byose donc nkora siporo régulièrement abona umwanya kera nkibona mwinshi ubona nakinaga basket ariko ubundi siporo kwidagadura ndabikunda nkashyigikira n'ababikora biri ariko birorganize bifite gahunda. Buriya bitewe n'uko nabyirutse urumva nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi twagize ikipe hano yitwaga Volcanic Gorillas nkora nyireba buri munsi biza kuvaho tugira yitwa Ntaruka ibiranga kubera bya bibazo nababwiye tuza kugira uko bahuza
kitwaga mukungwa mbere bayihuza na batayo yari hano 408 bayita mukungwa 408 nabyo biratunanira ariko icyo gihe cyose ikipe ya hano nakomeje kuyikurikirana kugeza ubwo noneho byafashe isura ikaba koko ikipe ya Musanze ifite ingufu ariko iyo birenzeho rwose mukura ni ibi ikipe yange kurikiyeho mukura gihe amaze niga kuri kaminuza Butare nkayikurikirana cyane nayo akaba n'abanyeshuri twabanaga muri kaminuza bajya kwikinamo bigatuma ndushaho kuyimenya ariko n'umupira icyo gihe yakinaga ukabona n'umupira usukuye bafite icyo nakwita identity no kuvuga mukura yagiraga umupira wa isura yayo ukabona koko ibintu bakina atari ibintu bipfa guhinduka ukabona bimfasha bigatuma nayo aho ndi nyikurikira ariko ubwo Musanze mukura bikaza. Sindabyinjira muri iyo dosiye cyane kuko urumva na Sanze hari ibikorwa byinshi bigize ariko urebye ukuntu abantu bo mu ntara y'Amajyaruguru bakunda umupira w'amaguru ukareba ukuntu bitabira ubona koko bakwiriye kugira ikibuga cy'umupira w'amaguru aho bidagadurira hari ku rwego rujyanye n'ibyo byishimo byabo nuko bakunda koko imikino n'imyidagaduro icyo rero tuzareba mu bushobozi kuko burya intara ntago igira ingengo y'imari nini nta nubwo ari ufata ibyemezo byinshi nk'ibyo ngibyo kuko ahubwo ikikora ni ubuvugizi ku rwego rw'akarere ubwo rero tuzakorana n'akarere turebe mu ngengo y'imari bafite na turebe ibishoboka gukorwa niyo bimwe byashobora gukorwa mu gihe gito ibindi bikakorwa mu gihe kirekire ariko ahantu ho kwidagadura hakaboneka ibyo ni ibintu tuzavuganiraho na karere ka Musanze gafite iyo kipe mu nshingano.